aranwe pazadaso n'ubuzima singe so sinanze kuryama nk'abandi bana sinahisemo imihana uhitama usazira uhitama uvukira nisanze nitwingegera nafite kirengera mu mbeho y'ijoro n'inganji kuyibona ari ugutanga umusoro pozoho isaba mikoro ubwenge butayobye ni wabo n'ibitotse ubanza ukurura kotsi we bukurura kotsi ibizi umunsi ndenze sa igihuza buta abikunda nyibira cyane nibizi Nibis. Aho nturyoherwa n'ibisharira bityo kubaho bikakurambira asa utekereza nyuma yo kuvuga cyangwa se uvuga nyuma yo gutekereza byibuze se ujya wisunga rurema ngakwigishe iby'ishuri ry'ubuzima Tonje kubasuza mwebwe mwese mudahwema gukurikirana ibiganiro byacu nanone kandi twagarutse turi mu kiganiro turi kumwe n'umuhanzi bamwita kirenga nubundi ni bya biganiro tugenda tubategurira kuri Panda TV show kumwe nanjye SP Panda nubundi turi mu mujyi wa Kigali turi ku Gisozi ahantu bita ngo Iyerika mwako gace abantu muhazi muraza guhita muhumba neza ubu niho twibereye turi kumwe n'umuhanzi bamwita kirenga mwebwe mwese mudahwema kudukurikirana mu biganiro byacu tugenda dukora mu mpande nye z'igihugu mujyi wa Kigali no hanze hose tugenda tugerayo tukabakorera ibiganiro ubu noneho kuko nabibabwiye turi kumwe n'uyu muhanzi bamwita kirenga agiye kutubwira stories cyane cyane kuri muzika niyo turi bwibandeho cyane tubwira no ku mateka ye cyane cyane muri bwa buzima tuba mu bwa buri munsi kirenga twakwakiriye Ndaranwe pazadaso n'ubuzima singe so sinanze kuryama nk'abandi bana sinahisemo imihana uhitama usazira uhitama uvukira nisanze nitwingegera nafite kirengera mu mbeho y'ijoro n'inganji kuyibona ari ugutanga umusoro pozoho isaba mikoro ubwenge butayobye ni wabo n'ibitotse ubanza ukurura kotsi we gukurura kotsi it's your boy Teju Chilenga bamwita Ted Chilenga Chilenga niwe twakiriye niwe muri kureba kuri mikoro zacu kuri mikoro niwe muri kureba kuri kamera zacu Chilenga amakuru y'iminsi amakuru ni meza ndashima imana kabisa ndashima rurema nta kibitakoze eh uzamutse uturirimbira ngo iyo ndirimbo ngo wahise ngo iki nahise mu kiraro kweri kiba yise mu kiraro Chilenga nahise mu kiraro kubera ko mu kiraro sinzi niba ari kuhumva Naga ari mu kiraro cy'inka. Naga ari mu kiraro, ni mu kiraro. Eh, ni mu kiraro. Eh. Eba. Eh. Impamvu nge nanditse ndirimbo bro. Ni nk'ubuzima bwanjye bwite navuzeho. Yego. Eh, nigeze kuba mu buzima bwo mu muhanda. Yego. Abantu babaye mu muhanda cyangwa bajye banyura ku muhanda bazi ubuzima bana mu muhanda babamo baza ahantu barara, barara mu kiraro. Eh, mu kiraro nange naraharaye nagerageje gusobanura. Kirenga noneho ndagira ngo aho hantu uraza kwasobanura n'ubundi bashaka kumenya abantu badukurikiye no mu biganiro byacu ese kirenga ni muntu ki ndagira ngo noneho tuvuye ku iyo ndirimbo kuno wayisobanuraga kuno wavugaga kuno mu kiraro n'ubuzima bwaho noneho utubwire mbese kirenga ni muntu ki kirenga ni umusore ko mubireba umusore w'ingaragu ugikwere mbese kirenga ni muntu ki dusobanurire Njyewe ndacyari umusore nk'uko bigaragara ikirenga amazina by'umwihariko niyo none tubanza none ukaza kujya kuri ya mazina ya y'ubuhanzi none banza ku mazina yawe bwite y'ababyeyi okay amazina yanjye bwite ni utetajire yego nakuzi rero bakunda kunyita kirenga ubwo sinzi impamvu babinyise kuko nakabyiniriro eh nakabyiniriro bafite abantu bafite impamvu babikwita naye nashidutse mbyitwa abantu benshi banzi nitwa kirenga ariko amazina yanjye bwite kubata yazi nitwa utetajire utetajire yo niyo mpina nkavanamo ija izina teju teju nitwa teju kirenga Teju Chilenga. Niyo mazina yanjye nkoresha mu muziki kabisa. Mu muziki ukaba wiyita Teju Chilenga. Ibyo cyane. Asha gukora no muziki wanjye kuko ngukunda. Nukuri ndashima Imana arabansa supportinga mu buzima busanzwe nabo ndabashimiye.
Yego. Eh kabisa n'abankigikira harabafana banje. Nubwo wenda naragera ahantu ahamba ariko mfite abantu bankigikira avuga ati keep rap tukuri inyuma do like this ibi nibyo byiza. Yego. Eh wigenda gutya agenda uku. Mwese ndabashimiye izo nama zanyu kabisa no umugisha kwamba afite ndabishimira ndashima Imana kwamba afite kabisa. Kubugire ndo bafite kuba bagenda bakugira izo nama urabibashimira cyane. Noneho ndagira ngo kubaje kirenga ese noneho ibijyanye n'ishuri ese amashuri ageze uri hafi kuyarangiza cyangwa biracyakomeye eh ku amashuri amashuri ndi hafi kuyarangiza kabisa yego mu minsi iri imbere ndaba ndi hanze tuba turi kumwe hanze kabisa amashuri yo nyageze kuri yego amashuri ariko ngo buranga bagoye cyane ngo bigoye kabisa no guhangana ni materi yabikaze Ganga nani matera kubwira ati kuraho umusatsi ukamukanira. Nawe ukavuga ati oya. Oya ndabyumva ngenda wogosha. Usubara umfite. Eh. Turaho gushugashya ugatse kandi kataguteranya nani matera. Cyane. Ibyo ka cyane nubundi tugomba kuca muri zanzira muri za muri ya mategeko y'ikigo. Ya mategeko y'imbere mu kigo tukayubaha kugira ngo tubashe kugendana neza n'abayobozi ibyo niko nawe ubikora ndabyumva yego Teddy n'ubundi turi kuganira kirenga noneho ndagira ngo nkubaze ese ubuzima hano hanze waruki tubwira noneho dusobanura ku ndirimbo wise ngo mukiraro mbese ni ibiki waruki kutuganiriza ukatubwira ati mukiraro ntaga ari mukiraro uvuga ni mukiraro yaho mukiraro harimo iki niki washatse kuvuga muri iyo ndirimbo mukiraro ntaga ari mukiraro kabisa nkuko nabibabwiye mu ndirimbo ero freya iravuga ngo kugira ngo nuba nudukurikiye abashe kubyumva neza ntiriwe nsobanura ibintu byinshi avuga ngo yego mukiraro munsi y'umuhanda nyibura mami zari neza rubanda nari igisekera mwanzi n'ukuri ntacyo narinzi nateze intoki nsabiriza abahesi n'abagenzi nkuze nkuri cyo kwiba gusyaga no kurya umusigi mana warakoze kundindira mu uyu mugi mukiraro munsi y'umuhanda mukiraro nta mahora haba harahanda nyivuga kubwo buzima bwo muhanda nayo nabubayemo nabayemo igihe kinini nabayemo ndu umwana kubera ku myaka 7 itandatu 7 gutyo kugeza ku myaka nashatse kuvuga ahangaha yego byari bigoye mu buzima bwo mu muhanda nkuko nabivuze muri no ndirimbo ni ukurara hanze ni ukurara munsi y'ibiraro ni ukubaho udafite umuntu uririra yego ni ukugira ikibazo ntugire umuntu kigukemurira abana bafite iyo myaka bakwiye kuba bari ku ishuri babana n'ababyeyi ariko ngiye ntago nagize ayo mahirwe ariko nta muntu mbirenganyiriza baravuga ngo uhitamo aho usazira ariko ntago wahitamo aho uvukira hari impamvu Imana yabyemeye hari impamvu Imana yatumye wowe uvukira aho ngo wavukiye hari impamvu Imana yatumye na harahuri kuba hari ni Imana nge nizera ko Imana ariyo yabikoze Yonawe huzwa mbwo muhanda yego buzwa mbwo muhanda kubaho nuko wasyaze gusyaga sinzi niba babasha kubyumva cyaga benshi barabizi ni slenge n'uburyo bwo gushakisha ni uburyo bwo gushakisha imibereho byo muhanda gutoragura ibyuma bakabigurisha kurya iryo funguro riturutse mu kimoteri yego kurara hanze buzwa mbwo muhanda waraguye kuko ubikushaho kuviramo gufungwa kujyanwa mu nzererezi yego kabisa ariko na message naboneraho guha abantu wenda ubu ngubu uri mu buzima bwiza yego uri kubona uraryama urabyuka nta kibazo niba ari mu mukora niba wiga urabikurikira nta kibazo ufite yego ukanyura ku mwana wo ku muhanda ahubwo ngo grandfather wa Maija nango sister wa Maija nyine ukumva nta kintu bikubwiye nyamara uwo mwana uri mu bwo buzima nawe nago yabisemo ntabwo yabise mu byibuze niba ugifite icyo giceri niba nta yindi support wamuha niba ufite icyo giceri icyo kimuha kuko ubuzima bwo muhanda buragoye abana baraburara barabwirwa barara hanze nta myambaro bagira nge mu muhanda nabwo ari ibintu byo guhesha nta muntu utahazi nta muntu utababona mu muhanda barahazi ku manywa ariko noneho ntibahazi iryo joro ntibahazi ninjoro ayo manywa bagenda ntibazi ko ijoro mushobora no kurirara ijoro ryo imvura yaho nihita yego
Gose niyo yaba ari mu bihe by'izuba aho imvura iragwa. Ntabwo imvura mvuga ari nubona ikunyagira. Ikunyagira. Iyi ngi isanzwe dusanzwe tuzi ni ya mvura y'ubuzima. Imvura yayo ihora ikunyagira ntabwo igihita. Yego. Uburiri bwaho ni ikarito. Gose ibyo ntago mbigarukamo ibyo kwiyorosa byo urabyihingira urabyihigira. Yego. Ushobora kujya mu mufuka cyangwa umupira. Ugize amahirwe n'icyo kiraro abakuruta ntibakigukuremo kabone ukirayemo biba ari umugisha kuko abenshi twakivanwagamo wenda ubu ntago nkikiraramo twakivanwagamo tugashaka kandi hano turara abaturuta babyita kudukoma yego ngaho mwakagangitse akabariho biryamira akariho baharyama nyine ugashidukura uraya handi kajya gushakisha n'ahandi uruta nawe ukegezayo cyangwa n'irondo rikagufata ariko bikarangira ubaye urahaye mu Madrid tukavuga ati ko hari aho ushobora gutaha kandi naho umuntu ahitamo ahantu azasazira ariko ntabwo ahitamo ahantu uvukira rwose ibyo bintu bisubiremo usanga uhisanga gutyo n'uhisanga gutegura nibyo kirenga ari kugenda tuganiriza ariko kirenga tubwiye ku kiraro tubwira nibyo ariko ntago wegeze utubwirira neza mbese ku kiraro hagiye ute mbere yuko mbese niki cyabiteye wabuze ababyeyi mbese kuki utasanze ababyeyi byagenze gute ndi mutoya ako nyine ibintu bingora kubivuga ariko reka mbivuge wenda hari abantu byafasha cyangwa se ikaba ryasomo aka ka message kagende kagere ku bakobwa abari namwe bategarugori message bagereho mama wanje ashobora kuba yarapfuye cyangwa ariho yego ntago bize ariko amahirwe menshi nyahako yaba ariho kuko ntago bize rero yaransize aragenda kubera impamvu z'ubuzima yego kubera impamvu y'ubuzima yaransize aragenda ariko ntabwo na blaming ngerageza kwishyira mu mwanya wiwe nkiyumvisha wenda situation yari arimo kugira ngo ansige nkabasha kubyumva wasanga n'abatariwe kuko ntabwo yaba yakaba yarankuyemo nkiri mutoya nkiri mu nda cyangwa nanakura akanyica ariko yarandetse ndavuka bibaho gutyo nyine niho yari agereje niho yaragereje aho yangejeje niho yaragereje nyine nibwo bushobozi yari afite kuba bwo kunyitaho nyine bwari burangiye nyine ntabwo nawe mbureminga kuko utangira na project kwegeza umuhanda bugoye struggle zihambaye cyane abantu bakagugu baranzi zabatsinda za mugakingiro ku gisozi baranzi aho hose ku muhanda wari uhabaye cyane rwose yego kabobo niko banyitaga bakwitaga kabobo ariko ndashima imana ko ubu ngubu bari kunyita kirenga ntabwo bakita kabobo ryavuyeho ubu noneho wabaye kirenga izina ryawe na kirenga noneho urengerane ejo ntawamenya uko iminsi igenda iza ubundi urabona ko ubuzima bugenda buhinduka nta kintu imana itakora rwose imana ifite ububasha bwo gukora buri kimwe ahantu ubona utagera wahagera ku bw'impamvu runaka imana kuri imana ikubwira rero nyuma naje guhura n'abantu tudafite ikintu dupfana tutaziranye ibyo bafite baha abana babo baha imiryango ariko nanjye mbonaho nanjye ndavuga ati ndi mu muryango gutya meze gutya ibyo ndabishimira imana kabisa kirenga n'ubundi rukikururi cyatuganiriza utubwira kuntu abantu bagenda bakurwana abantu bagufashije kugira ngo uve mu ubwo buzima bw'umuhanda bwari bugoranye ubuzima wabayemo bwashariraga cyane noneho ndagira ngo kubaze ese kirenga baragufashije uriga urangiza turonkome ubu noneho ugeze mu wakangahe ugeze mu mashuri yawe yagejeje amashuri yaracyakomeje urakiga ndakiga umuntu ushaka ibijyanye n'iki ubu niga ibijyanye na mekanike niga otomobile wiga mekanike otomobile abantu mwigana baraza kubibona umuntu ushaka kumenya ahantu niga azansuraho niga mpamwereke ushaka kumenya umwaka nigamo azansure cyangwa azakwake nimero yeguye muri gisozi yego ni aho bita muri musezero aho ni mu karere ka Gasabo n'ubundi abantu benshi barahazi gisozi ugeze aho
muri musezero kirenga n'ubundi turaza gushyiraho contact mu kiganiro hasi ari ushaka kumufasha bijyanye n'amashuri bijyanye na muzika akora n'ubundi turaza kubikora dupininge nimero ye hasi n'ubundi uko mutima yabikora kirenga turacyaganira ndagira ngo noneho ubaze ese kirenga noneho kubijyanye n'umuziki wawe ubihuza ute no kwiga noneho se studio yikora ujya gukora indirimbo ama studio ujyamo ese gukora umuziki noneho birakorohera ubijyanishije n'iryo shuri ryawe nubwo buzima bugoye nubwo wenda byaje gucamo akagira abantu bagenda bagufasha birakorohera ubikora ute ubihuza ute ntago byoroshye ntago byoroshye kubikora noneho byongeye ko abatari nabyo uri kwiga ngaba ari byo shyiramo ingufu cyane ariko umuntu arabikora kubera ubikunze yego kandi hari ubutumwa nanone ushaka gutambutsa mu byo bihangano byawe ubutumwa bwo ni bwinshi yego hari ubwo naha abagi kagusatira gukora uwo muziki kagufasha gukora uwo muziki kuvaga ari message nshaka gutanga cyane cyane nk'iyi ndirimbo wari kutucishirizaho ngo mu kiraro nubwo ubutumwa ashaka gutanga icyo kiraro wavuyemo n'uburyo bwe cyari kigoye kuba ukirimo impamvu yanjye nini yo gukora umuziki yego mancaka gutanga message hari ibintu nyine twirengagiza hari ibintu turenze ngo hini ko nabivuga nko mu kyarwanda kiza ntitubyiteho kandi bihari ibyo rero nange nibyo mancaka kuvugaho hari ubuzima hari abantu bari mu buzima nkubwo narindimo bihebye bishobora no kwahiramo kwiyahura cyangwa bumva bafite ipfunwe ryo kubivuga hari abantu benshi twabanye mu buzima nabo bafite ubuzima bwiza wenda ariko atatinyuka kubivuga ngavugana yavuye kandi utazi yava ushobora kuba utarabaye muri uwo muhanda ariko warabaye mu bundi buzima bwagukomereye ubwo buzima ntibuzabe ubugusubiza inyuma ube muri pasti ahubwo buzabe ubutuma wegera imbere bukumotive bibe nk'inkingi kuko zo gukomeza gutera cyangwa gutanga icyaha kiri imbere nawe ubumugabo kuko baravuga njyewe uburyo mu buzima bwanjye mfata n'imigenzereze yanjye mfata ko ahahise ndahibuka ntibyambayeho nabayeho nabi nabayeho gutya na gutya ariko ahazaza hari mu biganza ibyo nshyira imbere n'ibiri mu biganza uko nashyira imbere mu mutwe gusa ibyo ngibyo bindi mu mutwe nibyo bimfasha gukomera kuko ngo ndi mu buzima bugoye uno munsi ariko hari ubundi nabayemo bugoye cyane bugoye kurusha ubwo urimo ubu ngubu kuvanga hahiseho hari habi cyane hahise hari habi cyane niho hatuma mbasha kuba nanjye nagarara nkatanga iyo message gutya yego mbasha kuba hari ubundi buzima nihanganira ubundi muri societe banze nk'umuntu utagivuga akwita banze nk'umuntu utagivuga eh utavuga uri kimid utavuga bikurimo eh nibyo barago ngo nago ngira brag cyane ndatuje na nkunze kuvuga ibintu bindimo ariko ntagara amakosa yanjye yego ntagara amakosa yanjye avuga ngo nyine uvuga batarabona wenda uvuga batarabona ariko byibuze nubwo ntabashije kuvuga ibintu byinshi muri societe ngo nkubwire gutya nkukomvike ariko basi uzumva indirimbo yanjye uzumva indirimbo yanjye azajya byumviramo byo nakabashije kumubwira byose ibyo akabashije kuvuga wumva indirimbo iyo message n'ubundi uyitambutsa mu bihangano byawe n'ubundi kirenga ukitubwira amateka kitubwira iki ndagira ngo noneho utegurira abantu noneho indi ndirimbo cyangwa se igihangano noneho wumve ese kirenga noneho ahirimba ibintu akora ese n'ubundi arabizi cyangwa se abikora byumva noneho bombe kirenga noneho n'uburyo akoramo uwo muziki we tugoye upeyini mu wayugeyini kora koze bakina batinye na peni basigira isomo bafate na peni abanzi bapoye bake na mashayini niga singe njya murabizi foreyomba ndi awuti ntinyamateri ndisi jangwa abanzi baranketera bisipokazi kosikora matanu uburyo ugakora akaguhaye igare kanaguhana benzi uri demudoni bahugiye mu tubenzi munga gutija kuka kakwemerera kubyuka why not utabyuka kwamira kuriye mu mashuka why not utabyuka ugatangira gukira nani shuka byuka kora shora we iyo ni indirimbo yanjye bayita pain bayita pain pain iyo ndirimbo yawe wayise pain ise iri mu yihenjyana iri mu njyana ya drill iri mu njyana ya drill cyo kuvuga ko ariyo nisangamo cyane yego n'izindi njyana nazikora ariko
niyo urubyiruko rukunze ya urubyiruko rukunze kandi noneho na uri muri rwa rubyiruko kandi ndi mu rubyiruko yego kugira ngo mbashe kwisanisha neza na societe ndimo yego muri bijyanye na societe ndimo ariko nkabikora mu buryo bwiza yego ukabikora mu buryo bwiza ugakora izo innovation ugashyiramo ako kantu kakarusho kugira ngo noneho bibashe kuba byiza kurusha iby'abandi bakora yego ni byiza cyane kirenga n'ubundi ni uri kutuganiriza ni uri kutubwira amateka noneho atubwira n'umuziki ukuntu agenda bihuza kuna afata ubuzima arimo noneho akaba ariko tubwira kuntu kujya muri studio noneho biba bigoranye studio uyijyamo ujyana miki amafaranga urayabona bigenda bite biragoye biragoye ariko iyo umuntu akora ibintu akunda uhinga mukwe ntagasigana yego urashakisha biragoye ni hard working ugakora ku mpande yego ukajya muri stoke kuko nyine ubikunda kuko ubishaka kuko ari ikintu ushaka kugeza ku bantu kuko ari tushaka kubwira abanyarwanda iyo influence ituma ubikora iyo influence ikomeza ubwo bushake bwo kumva ko hari ikintu ukwiye kubwira abantu ko hari ikintu ukwiye kunyuza mu ndirimbo ukabwira abantu hari uburyo ushaka kuba ukora indirimbo kugira ngo wintertaininge ariko ntabwo ntakose ukoze uhabana ibyishimo hari ni utanga kugira ngo utange informationi nabyo ni byiza kuko hari abantu bifasha rero izo mpamvu nizo zituma njye njya muri studio njya muri studio nkavunika nkashakisha amafaranga nkagenda nkashyiramo ntabwo buri abantu baguca intege ntabwo buri abantu bakubwira ngo none se ngo ubukanaka ngo ntiyazimye ngo none se ngo ntari aba underground barazimye abantu bakoraga bino ko baracyaririmba mana ibi bizakunda baraguca intege barahari ntabwo wababura ntabwo wababura ariko ni uyu uri gukora ikintu ukunda ukora ikintu ushaka utakirambirijeho ngo ngukibone hindonke wari kugikora kuko gikunze imana iragufasha njye nizeye ko imana izamfasha nizeye ko abadukurikiye bazanshyigikira nitaye ku banshi ndajyava ngo none ngo underground ngo bahari ngo ni nka miliyoni barahari barahari ariko hari n'abandi bazamutse kandi nabo baracyakora ntago bahari ngo baryame ngo turi underground reka twigire kuryama ngo cyangwa twabaye abastari ngo reka turyame baracyakora ngo byaje gukunda byaje gucamo baracyakora kandi bagashyiramo imbaraga kugira ngo bakore kugera handi hari kure cyane kandi any painful story igira umusozo mwiza yego uburyo bwose wagira struggle wagira iki bihari biba biri kugutegura ahazaza heza yego umwindirimbo nashatse yindi neganya gusohora yego nashatse kumvikanisha ko ibyo ushaka kuzageraho mbere ubikora none aha ugatangira ugasiza ikibanza yego ukabijyo ko aravuga ngo akabandoka iminsi gacibwa kareka akabikwa kure iye umurunga w'iminsi n'umurimo kaza mwendo mu byurimo kora from nothing up to something independent think up provide solution iva no magambo bishyire mu bikorwa nibikira amagambo gutega ino kibitera isoni turabiza kimuhana kazi imburise turabiza ngaho gira ukore nkore dukore we Yes, indirimbo wayise ngo iki yuri kushaka kuzahita ngo iki. Indirimbo ni pain, ni pain nkibabwiraho kabisa. Ni pain kitubwiraho. Eh, indirimbo ubuzima bugoye kandi bizakunda. Bizakunda aho waba uri hose, ibyo waba ukora byose ubona bitari gukunda, wemenya ngo ejo harahari. Yego. Ejo harahari kandi ni heza. Icyo dusabwa ni gukora cyane, kudacika intege. Yego. Kenda bizu tuzabigeraho natwe tuzagera ku byo twifuza. Yego, tuzabigeraho, muzabigeraho nubundi muri wa muziki wanyu, muzakora kandi muzabigeraho. Nibyo kirenga uri kugenda tuganiriza atubwira ubuzima bwa muzika n'ubuzima hano hanze kunagenda bihuza kunagenda abona ayo mafaranga kugira ngo ajye muri studio ese kirenga hari abantu bajya bagufasha muri studio bakaba bashyiramo nk'amafaranga ukagenda ugakora umuzigo w'indirimbo ntago babura hari abantu bago supportinga mu buryo buri finance nabo baba hari n'abagutagwa nyine finance ngo bagwa amafaranga ariko akaba yaguha inama z'uburyo wabikoramo akaba yaguciringishiriza kuri producer akagabanyiriza cyangwa producer akaba kubwa impamvu runaka avuga ati ndakugabanyiriza kubera wa muntu kubana ubwe icyawubwe akavuga ati umwana kubera ko ndi kumva afite impano reka mukorere ku mafaranga makeya cyane rwose nayo ni support mukorere by free nta mafaranga atanze ibyo nabyo bizabaho wenda nubwo bitarakubaho ariko nibabona unashoboye cyangwa se ugikora umuziki wawe ufite ubushake
bazajya bagenda bagufasha kandi n'abanyarwanda badukurikira abanyarwanda bakurikira Panda TV show n'ubundi bakurikirana ibiganiro byacu bafite uwo mutima bafite gufasha izo mpano z'abanyarwanda bashaka kuzamuka bafashe Kirenga nawe areba aho yagera nibyo cyane Kirenga ndagira ngo noneho nkubaze kubijyanye na muzika n'ubundi turi kuganiraho ese ufite indirimbo zingahe ubu ngubu iri hanze nimwe iyo washyize hanze nimwe iyo nashyize hanze nimwe ariko izo ntari nashyira hanze ni nyinshi cyane urumva hakenewe ubushobozi cyangwa se ayo mafaranga kugira ngo n'izindu zikore ni nyinshi cyane bakore uko bashoboye ari abafasha Kirenga bamufashe na wakora umuziki agera aho agera nibyo cyane iyo wakoze iheruka negeze kumva ngo ni yitwa mukiraro mukiraro niyo wakoze ni audio Audio. Ha, platform cyangwa se ahantu bashobora kugusanga. Nkoresha imbuga. Navuga nkoresha imbuga zose, nkoresha Instagram nitwa Teju Kirenga. Teju Kirenga. Facebook Teju Kirenga, YouTube ni Teju Kirenga, TikTok ni Teju Kirenga rwose bajyeho bakore subscribe. Bamfollowinge bakomeze kujya bankurikirana rwose job bless. Yego, ni byiza cyane atubwiye n'ahantu ushaka kumusanga. Wowe ukurikirana ibiganiro byacu, wowe udukunda wo kunda abahanzi nyarwanda, ujyeho ukore flow. Ukole subscribe kugira ngo nawe abashe kugira abo bantu benshi bashobora kumukurikirana nibyo tugenda tubashishikariza namwe mubikore cyane noneho Teju utubwiye ko mu mutwe harimo nyinshi kandi harimo ibindi bihangano noneho nagira ngo kuwaze makayaruzuye no mu mutwe birimo no mu mutwe duhora twandika noneho mu bahanzi bari hubu ese ninde ukunda cyangwa ninde wileferaho ninde ukuraho impano yawe ese ibi bintu bikura kuri nde tubwire muri rusange umuntu ukora umuziki yaba ari ukora gospel yaba ari umuraperi yaba ari bano b'abavokaliste yaba ari abakora afro abakora iki ndagufana uri hose ndi umufana wawe ariko nyine by'umwihariko ntabwo waburamo abantu runaka yego umuntu mfana cyane mu Rwanda ni umugabo bita Niyo Bosco yego Niyo Bosco kabisa uri modo wanje yego ubundi ni nyakwigendera Ivan Bravan yego Ivan Bravan warakundi nyine yigende yaratashye nibyo twese niyo nzira niyo nzira uri usibye abo ukunda ese hari ibihangano byabo wenda uje ugerageza wenda ngo washobora kusubiramo barahara ubwo ntago ndabarangiza hari n'abarangiza ni benshi abandi harimo Afrique yego Afrique kabisa ndamufana byatari akora umuziki mwiza aririmba neza ari entertaining abantu bakamukunda yego kandi niyo umuntu akumvisha indirimbo ye n'abo utayizi utuvuga ngo ninde nuwahe utugera uwumva umukunze undi ni Chris Easy kabisa arankoma byatari mu ruhande rwa rap yego Mande rwara po ndu umufana wa Bushali wakadasoka. Kabisa twumva ari cya Bushali kikwibereyemo neza cyane. Umufana wa Bushali betray iskevini. Yego. Ariko Bushali by'umwihariko kabisa ku mutima. Aranyespira cyane. Yongeregeje kumva indirimbo ziwe. Hari indirimbo ze numva. Hari indirimbo ye uje ugerageza kuba waririmba. Ni nyinshi. Indirimbo ze ni nyinshi kuko hari nibyo avuga. Umva ari kumvuga kumva ni we ni story yawe y'ubuzima bwawe indirimbo za Bushali nyinshi abari kundirimba kabisa n'indirimbo ye ushobora kugerageza kuririmba niyi kugira ngo abantu baze kumva Kirenga noneho na Bushali hariyo bita kugasima hariyo bita nibizi nibizi kugasima indirimbo kabisa umunsi ndende sa igihuza buta abikunda hanyebera cyane nibizi Nibizi. Yeah. Yes, aturirimbiraga indirimbo bayise ngo nibizi, ni ya Bushali. Ni ya Bushali kabisa indirimbo nyikunda kuba ari bita kugasima. Ngo nari narabaye umwana wo kugasima, aho navukaga macomoka hakibona. Ubuze ubwenge ni mu Sorry. Ubuze ubwenge ni ho gacikiye nta kibazo. Ubundi Kirenga uri kutuganiriza agenda tuganira atubwira ku buzima bwa muzika n'abantu agenda akunda nibyo cyane ese Kirenga hari umuntu mwaba wa star abo twita bagafashe hari umuntu uba wumva wakwifuza gukorana indirimbo nawe
Ni benshi. Abo navuze bose. Abo wavuze bose hageze guhamahirwa akakubwira ati ndashaka ko dukorana. Cyangwa se wamwegera akakwemerera wahita ubikora cyane. Umva ngize amahirwe uwo nagira amahirwe muri abo bose Afrique. Yego. Ishkevni, Bushali. Bushali. Ba Bruce Melody bande nyine ngize iyo opportunity byaba ari umugisha. Yego. Kirenga nubundi niwe twaganiraga mu kiganiro cyacu twagiranye gicoya. None Kirenga ubu turashoje dushoje ikiganiro twagiranye minota mikeya twafashe. None ndagira ngo mu gihe cyo gusoza ugire icyo wisabira abanyarwanda. Ikintu nge nasaba abanyarwanda. Cyakubasaba ibintu bibiri. Hari ikintu ndi basabe muri rusange. Hari ikintu cyakubasaba personal kubwanje kubgawe muri rusange umunyarwanda umunyarwanda kazi mutura Rwanda buri muntu wese uri mu Rwanda cyangwa se na umuntu uri kwisi nagira ngo nkutume kuri abana bari ku muhanda aho bana bacyo mu muhanda abana bakirara mu biraro aho bana batafite ibyo kurya badafite uburyo babayeho rwose nabasabira gufasha ni benshi ariko natwe turi benshi twabafasha mu buryo dushobye naga ari ngombwa ngo umuheburi kimwe ariko byibuze twabafasha kuva muhanda mu muhanda bakabaho nk'abana bakabaho nk'abandi bana ntago baba bahise ntago ari bo bahise abenshi ntago bahisemo kujya uhantu yego kandi nuwa uramutsuhuye n'umuhanzi wabigenza ute ngize amahirwe yo gukorana n'umustari nk'uko arubimbajije mu Rwanda wenda bose babinsabye ati ninde nahita nkorana nawe bwa mbere ni umusore Niyo Bosco kabisa Niyo Bosco ndamufana nkunda indirimbo ziwe ziranyubaka ariko cyane cyane indirimbo bita ubigenza ute ubigenza ute turirimbiraho kuri ubigenza ute twumve kuntu umufana kuntu ukunda n'ibihangano bye indirimbo ubigenza ute ngiye kubaririmbiraho ibice byagiye binshimisha cyane mu iyo ndirimbo kuko indirimbo bari nini yego ahubwo ahamfasha aho nanjye nibaza bavuga ngo aho nturyoherwa n'ibisharira bityo kubaho bikakurambira asa utekereza nyuma yo kuvuga cyangwa se uvuga nyuma yo gutekereza byibuze se ujya wisunga rurema ngakwigishe iby'ishuri ry'ubuzima nyemerera twigane komboni si dutapfu na bubisi wowe iyo ubibonye ukora iki aho nuzikuza turanga umusozi kabisa indirimbo iranyubaka iramfasha n'ubuzima bwanjye bwa buri munsi iyo ntekereje se ibibisharira yego nibyo biri ku nkontora cyane agakwiye kuba mbikontorora buri muntu wese yabyibaza yego aseki isi idutapfuna bubisi ubundi nagakwiye kuba nitwara ukundi kwitwara cyangwa ndimo ndayorohera ngindye yego kuko umuntu abaho azapfa ahubwo se nzapfa nsize iki ni ikihe kintu se nafashije abandi ubundi se niki nakishyuza Imana yego ese ku munsi w'urubanza bwo mbajijwe njye navuga ati Imana yanjye contribution natanze muri no siniye iyo ndirimbo kabisa iranyubaka Niyo Bosco ahantu ari Imana iguhe umugisha kabisa uri umuhanga yego ni umuhanga cyane kandi bigendeye no ko ibibazo by'indagenda yifitiye ariko n'ubundi kuririmba ni perfect cyane ni byiza cyane noneho Kirenga wasoza n'ubundi kiganiro twagiranye noneho ugasoza ku banyarwanda okay kansize ku banyarwanda hari ibintu biri mbasaba hari ibiri personal hari n'ibiri rusange ariko kamere ku kiri rusange yego ikiri rusange nabasabaga yuko mu buri munyarwanda munyarwanda kazi nayo mutura Rwanda aho uri hose mweretse umwana uba ku muhanda kabisa